Muraho neza? Reka nizere yuko uyu munsi mumeze neza. Ngarutse muri bya biganiro byacu tubagezaho mu buryo bugiye butandukanye, ari Seka Nawe ndetse Hindura Ubuzima n'ibindi. Uyu munsi rero tugiye kureba amagambo y'ingenzi wakuramo ubwenge. Ndagusaba gukora subscribe niba aribwo bwa mbere ukigera kuri iyi channel yitwa Light TV 20, kugira ngo ukomeze ubane natwe. Rero uyu munsi nabahitiyemo kubagezaho amagambo y'ingenzi wakuramo ubwenge ane. Ijya mbere, reka turebe ijya mbere: kunja ipataro ukore, kuko abakizwa n'amahirwe burya ni bake. Hari uwumva ko ibyo azageraho byose hari uzabigiramo uruhare. Oya bwose, kuko ni ukwibeshya, ni ukwibeshya cyane kandi gukomeye. Nta muntu n'umwe ugira aho ugera adakoze rwose. Amahirwe ntabwo yaza utakoze. Banza ukore, amahirwe azazira muri uko gukora kwawe, nicyo kizaguha n'umugisha. Ntabwo umugisha uzira mu gukora, n'amahirwe azira mu gukora, azira ukora mbega muri rusange. Irya kabiri rero, irya kabiri: iga kuvuga, iga kuyobora amagambo yawe. Si byiza kwivugira ibyo ubonye byose utabanje kubitekerezaho. Aha rero rwose itondera amakuru yose wakira. Amakuru umuntu yakira ni imbaraga zimuyobora aheza cyangwa habi, kuko uko umuntu atekereza ni kabari. Si ngombwa ngo uhe abantu igitekerezo cyawe batakigusabye, mu gihe cyose utabashinzwe, kuko amagambo uvuze none niyo agucira urubanza ejo, cyangwa bakakunyega kubera igitekerezo cyawe basanze batagikeneye. Ariko iyo wicecekeye bakakigusaba, uko kimeze kose ntawe ukuveba, kuko niwe uba wakikwisabiye. Ubwo ni irya gatatu ndangije. Irya kane rero ryo rero icyo tugiye, ndumva iri rya gatatu nta kindi, ndumva ntacyo ntarenzaho, ndumva ryo risobanutse. Irya kane: kora ikiguhesha ishema cyangwa amahoro utitaye kuri rubanda, kuko ntawe unezeza rubanda. Uyu munsi ushobora kuba uri muri nkorera abandi cyangwa nkore nshima, ariko nyamara hari igihe uzasanga uwo ukorera aho kugira ngo agushime, uzasanga nta na kimwe kijya kimushimisha mu byo ukora, ntacyo rwose. Reka nsoreze kuri aya ane uyu munsi, ariko ubutaha tuzakomeza. Nkusaba gukora subscribe niba aribwo bwa mbere ukigera kuri iyi channel, kandi niba warakoze subscribe ndagusaba gukora like, ndetse umbwire no muri comment kurimo ubona mbega video tugenda tubagezaho uko ugenda uzibona. Hanyuma umbwire muri comment niba hari icyo nahindura, niba hari icyo nakosora, rwose nabwo ni umusanzu ukomeye urabumpaye. Murakoze cyane.